none se mabuja ubundi ubu biragenda gute amaherezo y'ibintu turimo? ibaze kiriya kigoryi cy'umugore ngewe ame promesi ngo ni umunsi wo kugira ngo duhure mbonane n'umwana wawe, nkasanga inzu yayifunze yagiye. reka nkubwire Kevin, ntabwo bazi Fabiola ngo ndinde ndiki nicyo nakora. Kevin ndamwica mwicane n'umwana we. dukora iki se? yewe ari igihe mbura none nicyo navuga. Kevin, jya kurotira amafaranga yanjye hafi ya yose ukureho 1/2, ukora ibishoboka byose. nibinashoboka utanga ubuzima bwawe ngewe nzarebera umuryango, ariko muri ubu buzima mu gihe mbonye umwana wanjye mu biganza, ingegera nk'iriya irara ku musambi hasi ikajya gukinana n'amayindi yanjye. Kevin, ndamufata ndamucamo ibicece ndamutwika, sibyo? ega boss ndabizi yorakaye, ariko ikintu cyihutirwa akanya, reka nshaka abantu bose banjye tujyaneyo. ntabwo ndi kubyumva. none se kuki yankora ibintu nka biriya ubundi? umwana si uwanjye, none se yarambeshye? ntabwo ari njye wamubyaye Kevin, mbwira ntabwo ari njye wamubyaye. none se kubera iki muri ibintu nka biriya koko? nyizera bwa nyuma banze njye mu giturage ndebe, ngiye kujyana n'abahungu banjye nta kibazo. nategereje igihe kinini Kevin, amajoro yanjye, imyaka yanjye namaze ntegereje, amatwi yanjye ahora yumvamo induru z'umwana. Kevin, ndamubonye none aramutwaye. nkora iki Kevin? nyemerera ngiye nshaka abahungu banjye tumaze tujyeyo, dukore ibishoboka byose turebe. nakubwiye ngo niyo wambwira ngo mu bugingo bwanjye, sibyo? ariko ubinkorera Kevin, singukunda. ari ikintu nkwima, wambabariye ukanzanira umwana. wambabariye ukanzanira umwana ko mahoro. Kevin, ndumva ngiye gusa. ngiye kujya mu giturage aka kanya, ndarara mvuye mfite umwanzuro mwiza, Imana ibimfashemo, kuko ubuzima bayeho ntabwo bujya bunshimisha kubera umwana wawe. ndakwinginze mbabare, nyizera mbabare, basi ibyo mfite byose ubitware. ntabwo ari cyo kibazo mabujana, ngewe ndi ku ruhande rwawe kandi ndakumva, ndumva agahinda ufite n'ububabare ufite mu mutima. Mana, nakoze ikosa, warampannye bihagije, ariko ukuri mbabare. mbona umwana wanjye. reka nkwereke, nta mwanya wo gutakaza, reka ngire icyo mbikoraho. uramuzana? ndamuzana.
uransezeranyije ndagusezeranyije mabuja Keve nizere nyizera ndamanutse aka kanya tuvugana turasubira kuri fone nkubwira uko bimeze usubu nakoze iki koko ko nicujije ikosa nakoze ayiwe nibura Mana murinda hari ndabizi wabikoze imyaka 28 yose utu nutushaka kodaringa ariko bari kumwe kandi nawe uzazingurira of course really oya ayo bazaguca yose you just press the order okay your mommy got you none se sweetie amakuru y'iminsi myinshi ko biri ni meza nyine ntabwo ngira ibibazo byinshi kuko mba nzi ko hari n'ikibazo ngize nza nkakubwira Imana ishimwe ubwo nta bibazo ukigira ubwo umeze neza I'm happy I'm so happy ukize mami kangiye kukimutura Nike ndi happy kuba ndi kumwe nawe ariko on the other hand I'm not happy. I'm so sad. Hako sweetheart, byarakunaniye neza kuko conferencinga your brother. mami ni gake nanjye ntabwo mba ndyamye ntabwo mba ntuje suzi wa munsi twari kuza ibaze ko yagiye muri match amuhamagaye yanga kumfata noneho yaje narakaye mami bazi ko nanyweye inzoga kugira ngo mbimubwire kubera ko nari namurakariye gusa Shani Shani afite ibibazo byinshi ahubwo ashobora no kuba yaramaze no kurwara depression nyine kwakira ibintu uyu munsi ejo akakira ibindi byaragoranye ntabwo arabyumva rero komeza nawe wihangane ureke guhangayika cyane nzakora uko nshoboye nyine njye nkomeza muganize gake ndabiza azabyemera ndabyumva nta kuntu atagira depression umwana wanjye arayifite kandi nibikomeza gutya nyine zakomeza kumera nabi basi mbwira ngira inama kuko wowe wakuranye nawe umuzi kurenza uko muzi niki nakora ni nguye buryo nacamo kugira ngo umwana wanjye kuko anyumve byibura me chance amahirwe byibura for once mami bizakunda mami umenya ko Shani ari umwana Shani ni umwana nubwo cyavumbutse ariko ni umwana rero ni gake nzajya ngiye nkomeza mutware gake nta nubwo biri bufata ukwezi cyangwa nyine ndakomeza mujyane gake kuko n'ejo bundi naramutokinze nyine bundi najyaga mbimubwira aho ukabona yabigize ibintu byahatara ariko ejo narabimubwiye ko mami numvaga ntabimubwiye ndisoba ngo bikunde rero basi reka wemeze let me give you some mission ndagusabye ndakwinginze ndagupfukamiye mwana wanjye uzambabarire unkorere uko ushoboye kose ukore igishoboka cyose niba ari n'indege nzayikodesha ariko uzifate umwana wanjye basi uzamwumvishe yuko mugomba kuza mukansura ntuzamwumvishe yuko agomba guhita wenda mbabarira ako kanya ariko byibura zaze ansure ndabizi neza ko nindamuka ngize chance akagera hano nkabona umwanya uhagije wo kumusaba imbabazi wo kumupfukamira nkamuririra nkamubwiza ukuri I know he will understand me and he will forgive me. Mami shyira umutima hamwe rega bizakunda ngenda hari kugira ngo ndwane runo rugamba kandi rurangire noneho mabujazi ikibazo nahuye nacyo urabizi ngerageza gukora ibintu nkitanga nashyizeho n'abahungu banjye ariko nta gisubizo Kevin mbabarira ceceka na n'ubu si turababona ntabwo ibyo ngibyo ushobora kubibwira ngo mbyumve
gute ushobora kubura umuntu ibyo twakoze nibyo biremereye none urambwira ngo wamubuze shyiraho ibishoboka byose nushaka ushyiraho na kipe ya gisirikare ugende ushake mashinari ziza uziha amafaranga ariko mbona hanirangegera y'umugore ni gute Keve ni gute ashobora kumbeshya ngewe ambwira ngo ninze umwana amubwira ko ndi mama we yarangiza basi babura ihangane gato akagenda humura ntago turananirwa burundu n'ubu baracyariyo kuko narinje kureba gusa ntago ibintu ushobora kubyihanganira naravunitse cyane sibyo subizi ariko nigeze ndyama rata Keve nanjye sindi buryame humura none kucya ari ikintu namwimye se basi sinabaguriye inzu ngusabe mabuja kugira nkoreshe n'umwanya muto mve hano subireyo ndebe umva n'ubundi ngenda cyashakisha ntago ndabivamo kandi ndizera ntago timu yanjye nanjye ubwanjye turi bupfuza ntabwo hari ikintu nagize nk'imbogamizi nimba wamaze kumenya ko Mahoro ari umukobwa wawe ubwo akaba akundana na Shana ubwo ntakundana na musaza we uvuze iki icyo kintu nagitekereje inshuro nyinshi no hoya we hoya hajya kureba igisubizo byihuse hajya uvuze ngo iki Keve Shani ni musaza wa Mahoro nimba Mahoro ari umwana wawe Shani kandi akundana na Mahoro ndabizuje kumbaza ibya Mahoro nabikubaza nzi ko aricyo kintu kikuraje ishinga ahubwo se ntabwo murongera kuvugana ntabwo turabona n'ubu ngubu ntabwo ndamubona ahubwo mwana sinkubeshye ibintu bisigaye byarancanze ibintu byambanye byinshi sinzi ubu nabuze icyo bavuga ngo nabuze epfo na ruguru ejo bundi nagiyeyo nkubitanirayo na Fabiola none ubu yasaze amaguru adakora hasi yarakaye byatari rero bituma nibaza byinshi Fabiola se none Fabiola ndavugishijwe Fabiola ninde ziri kuvuga none ariko reka mbikubwire n'ubundi nta niwe muvandimwe mfite niwe muntu wo kwizerwa abandi bose nabonye ari abatekamitwe Fabiola ni Chantal wacu Chantal nsige mbona ahubwo usigaye umwikuraho umwigiraho inshuti umwigiraho ibintu Fabiola nawe umenye ko nta kiza na kimwe adufitiye hasigaye mbera mushya buri munsi kabisa nanjye naribuze nkaba mushya Fabiola Chantal nyine nyumva uri kunyumva urabona umukozi wacu witwa Chantal ari kumubona Chantal ni umukire Chantal umukozi wacu Chantal uzi kwa Mahoro aho babaga n'inzu bavuyemo niwe wayibaguriye abagurira n'imirima abagurira n'amasambu yo kuzajya bahingamo Chantal umukozi wacu Chantal nize Chantal na Mahoro bahurira nyine byibaza ibyo uri kwibaza nanjye nabyibajije byarancanze kandi naramubwiye ngo sibyo binumva bizo Chantal Fabiola Mahoro ubwo sawa amahano ariko nubwo yaba ari amahano ntabwo ibintu bishoboka nta n'umuntu n'uyu n'umwe ushobora kunyegerera umwana kuko n'uwamwegera cyangwa akamusatira Keve reka mufate urebe noneho ngo Fabiola ni muntu ki ibyo simbyitayeho kubera ko nta n'umunsi n'uyu hajya iwe n'abasaza mahirwe nuko wenda babitonda nta shyano riragwa Keve ceceka nayandi mbogambo yawe nshaka kumva njye ndashaka kugira ngo umenye ko byumva nshaka ukuntu nsubira hariya
nta gisubizo ndabona ngo ngire icyo mumarira mbivuga nibura ngo namubonye. Nawe ureba utekereze kuri ibyo bintu byose mba nkubwiye. Nanjye sinuje. Kevin, reka icyo kintu cya mushiki na musaza tube tukirengagijeho gatoya. Ahubwo tegura nyine ushaka abantu bawushakisha uriya mugore. Icyo kindi wenda cyo nzacyitaho. Ntabwo uzi ukuntu bibabaje. Gerageza nanjye sininde hano kuko uko matinda niko mission yanjye ishobora kwangirika kandi ari njye nanjye bakagombye kumbikurikirana ibyo bintu. Sawa. Njye numva ntabwo n'ubundi nshaka kukubwira ibintu byinshi reka nsubire mu byanjye. Nagiye hano iri kuri telefone turasubira. Chantal ubona ni umukire, afite amamodoka, afite abakozi. Twahuriyeyo hepfo iriya mu cyaro. Afite imodoka, asa neza, yambaye impeta, yambaye amashanete, agura 500,000. Chantal ahubwo urarya uri menge. Uranyumva? Urarya uri menge cyangwa uzikange waguye muri uzu rwitikize. Nari nabicecetse ariko ndabikubwiye kandi sinkubwiye ngo uzagira ubibwira. Uranyumva? Menya Amerika twavuga yarageze. Sinkubwiye ngo uzagira ubibwira. Menya ko Chantal, reba ndi mu bibazo bya Sheri. Chantal afite ibyo ari kubeshya muri uru rugo. Namwe ngo nicyo dushakira muri uru rugo kufite amafaranga. Meze neza. Urabizi ko ntameze neza nyine. Ubizi. Nisugoye nkaho umuntu azanye izo nkuru ubwo se. Uyu mutwe urimo byinshi. Urimo byinshi jya wicecekera. Chantal umukozi wacu. Mubikireze. Bice muzenzera. Chantal. Chantal uzi amafaranga afite? Chantal ufite amamodoka? Waracanganye icyo nicyo kintu umaze kubona. Icyo nkubwira cyo nuko ngiye ibintu byara sinanacanganyikiwe gusa. Njya nibaza yuko hari nshobora kuba nsinziriye igihe kizagira nkakanguka. Kuko ibintu birahura. Chantal none nabonaga yarakaye, afite ubujinya kundusha byamurenze. Ngo ikingo Chantal ngo ngiye nabikubwiye. Yabibashyize mu mafaranga asakuye. Amafaranga 15,000 haro mu rugo tumuhemba se nibyo yubatsemo izo nzu uri kuvuga. Usigaye ufite ikibazo sha. Nakuguziye kera bikubwiye mbere y'igi. Reba ukuntu usigaye ucangirwa ubwo se nk'izo nkuru. Yo mpamvu rero ibintu byose nabaye akawamugani ngo uvuga batarabona. Oya nta. Uri kunyumva niyo mpamvu nta kintu na kimwe. Niyo uretse umugeni niyo mpamvu nta kintu na kimwe sige numva nshaka kuvuga. Wazaje ku gatatu tukajya gusenga. Uri kundeba ukabona ndi umusazi. Susigaye ubona ko buri wa gatatu njya gusenga. Uzambara uzatujyane saba gusengere pe. Uzi ko umaze gucanganyikirwa se. Ugiye kuzarwara ndwara papa yari yararwaye. Urabizi? Akubwiye ngo uvuga batarabona. Nawe nubona uzumira. Ndi kwibaza Chantal yaje gukora iki muri uru rugo. Kafite amafaranga. Ashaka ibyo 15,000 ngiye niba ari 30 bamuhemba simbyitayeho. Ahubwo adushaka hiki. Rajabu. Ntiwambwiraga ibibazo uhorana n'ibiki byose n'ibibazo n'ibirenze ibibazo. Ubu ngubu nibwo ufite ibibazo biteye ubwoba. Waba wari uzi yuko mabuja wanjye ari umukozi wawe muri uru rugo? Inde ari we mukozi wo mu rugo ahangaha mbona wirirwa ukoropa wirirwa kandi nigeze kubona umuntu bagenda kimwe ndakubwira ndareba urambwira ngo ngende kagusetsa. Uravuga Chantal se? Chantal ni nyokobuja. Bana yanjye. Abo igigabo cyarasaze. Niko Fabrice. Ije uvuga ni ibiki? Chantal utagera inzara zo kwishima. Yaguha akazi bwoko ki? Ariko nawe uriya Chantal ubona uzi ko ugeze kure. Uza amafaranga afite.
uzi imitungo afite, uzi kampani afite, uzi abakozi akoresha, uzi abantu babaho kubera we, uzi abakozi ahemba. Jaro umupapa bigezeho. Njyewe ndi umukozi. Niba ufite amafaranga yaje gushaka ikiwanyu. Nta nubwo noneho nanakumenera ibanga. N'imitungo ufite n'ibyo ufite. Nta nubwo wafungura udusumita. Ariko akoze ko ngira ngo ngendana n'umuntu w'umugabo kumbira umupfapfa bene ako kageni. None se yaje gushaka icyanga 25,000 tumemba hano mu rugo. Nibyo byamunyayishira iyo mitungo. Cyo rero nicyo nagira ngo tuganire. Ibaza impamvu mabuja wanjye aza gukora akazi ko mu rugo hano, nta nubwo buriya yitwa Chantal. Mabuja wanjye yitwa Fabiola. Yitwa Fabiola. Ntago yitwa Chantal, yitwa Fabiola. Murabyumva? Afite amafaranga nandi y'ubu. None subaye. Yitwa Fabiola. Uramuzi se? Cyo ngaho. Rajab. Shani. Niki. Rajab. Shani. Rajab. Wamukoze iki? None se wamukoresha gutazi utanamuzi se? Shani. Rajab. Uramwisho wa mugabo. Zu. Bite? Papa agize ikibazo. Shani we! Jave humura. Mama! Rajab. We papa umukoze iki? Nta kintu umukoze twari turimo tuganira. Rataramunize uramunize murakure. Naje kunibwira wa mwana we na koga no kunani. Bigenze bite? Twari turimo tuganira, reka tubanze tumugeze kwa muganga. Yego cyane we arapfa. Tumugeze kwa muganga. Dore kureremba. Ariko oya. Cyangwa ya ndwara irongera amufasha, hari indwara ngajya arwara. Mama ari he? Ma! Mugize gute? Mumene amazi. Daddy. Daddy, wisha daddy. Ntabwo mwisha abana mwe mu. Daddy. Mumure na. Muterura ariko ako Shani. terura mani. Papa. Mani terura papa uramamagara wabona Daddy. Uretse terura neza. Daddy. Shyira mu mugongo. Terura neza. Twagiye. Muterure. Terura neza. Wambaraga. Mutege muheke sha. Tumushyire mu Zana hano muri parikingi tute tumutwara kwa muganga. Muhamagara umushoferi. Hamagara umushoferi dada arapfuye. muhamagare tumushyire ku modoka. Kajya kuzana ibikoresho byo kwa. Mana yanjye none. Sweetie. What? Nothing. I thought you came here to talk to me. Yeah, I did. So, are we going to continue doing this? Sweetheart, I invited you here because I want to talk to you. I know you have some questions and I have all the answers you are looking for. So feel free. Ask me anything you want to know. I'm here for you, sweetie. Njye ntacyo naje kukubaza ahubwo nuko yaramereye nabi buri kanya ahora ntuka kandi ntabwo mba nshaka guteza ibibazo. Nese wumvaga udashaka kuba wakwicarana nanjye byibura ngo ugire ibibazo umbaza. Nta bibazo mfite byo kubaza. Nta bibazo ufite byo kumbaza. Kereka niba ari wowe bifite. Ese shaka waganirije mama
washyize umutima hamwe mukaganira sha give sibyo me your hand please oya yewe Shani, do you know that you are my only son? uri bumuvugishe sha Ese sha, uyu ni mama wacu ujya umenya ko ari wowe mwana w'umuhungu ngira wenyine? Ese sha, reka nkubaze. Uba wumva nk'uko ndeba gutya wenda ushaka kuba warambonye mu ishusho mbi pe, ntabwo mbyanze. Kandi uzamenya impamvu n'iyo shusho wayimbonyemo. Ariko ubona ndi umubyeyi gito ku buryo nifashe ngahaguruka nkagenda nkasiga abana banjye gutyo gusa. Ese ubona nari mbanze mwana wawe? ahubwo Ahubwo nyine kuki byagenze gutya kandi mbaza ikibazo cyose wifuza. Rekura ibintu bikuri ku mutima uganire na mama. Si ubwa mbere muhuye. Please mwana wanjye ndakwinginze pe. Ndakwinginze. Mandebera nako nagize. Cha. Ndagukunda mwana wanjye n'umutima wanjye wose. Nshobora no gutanga ubuzima ku bwawe. Ndakwinginze ndagira ngo unyumve. Sibyo? Impamvu ya Sisha wavuze waganirije mama. Se urajya ngo mvuge. Si ibyo bintu ubundi ubona ari nde wundi uzabibwira nta wundi nyoko uteze kuzabona muri iyi si. Ibintu wifitemo by'amakode byo kuvuga ganira na mama. Urashaka kumenya impamvu nabasize. Njyewe nyereka nkubwire. Njyewe umuntu aba yifitiye ibintu byinshi, sibyo? Umuntu aba yifitiye ibintu byinshi muri we. Rero ikibazo kimwe kivaho tuza, sibyo? Tuza. Shawatse gutera gahinda mama, sibyo mbabarira. Nigendera. Rego niwe mama wacu sha, niwe mama wacu. Okay. Niba ntacyo ufite cyo kuvuga basi wamakanya nkagusobanuriraho ibintu bikeya. Nicyo narindi gukubwira. Narindi gukubwira ngo umuntu aba yifitiye ibintu byinshi muri we. Ikibazo kimwe kivaho haza ikindi. Ibintu bikaba byinshi muri we. Rero ntabwo umuntu aba akeneye ngo nje nta muntu unyigisha icyo gukora. Nje nta muntu unyigisha icyo gukora. Ntabwo byagushimishije kumenya ko ndi mama wawe. Ntabwo byigeze binshimisha. Ntabwo ndabyakira. Natewe ibikomere n'uwo narinzi ngo yarambyaye wandeze. Mu gihe ibyo bikomere nkiga kubana nabyo mbona nawe uraje. Mu gihe inkuru mbwira zitandukanye n'izo papa mbwira. Ese nzamenya uri mukuru ari? Uri mukuru basi umva ibyo mushiki wawe akubwiye birangire. Ukuri simvukana nawe se nabyo ntabyuzi. Uyu niwe mama, papa wacu ramuzi hari ibindi birushaka. Ngiye ntabwo uzabizarangira urwaye sha. Amahirwe yo kwisobanuraho gato gusa. Ndahubwire. Ndakwingenza sha. Nikita nawe banze unyumve Nikita. Ngiye ntabwo nkwanga. Ntabwo nkwanga rwose. Nisabe iki kibazo basi. Ngo nyine. Ngiye nutangira kurira ndigendera. Okay. Kubona uri kuriza umubyeyi sha naga ari byiza. Okay. Rega nta mubyeyi uhemuka, Sibyo. None data niwe wahemutse. Reka tuganire. Nta mubyeyi uhemuka, data se nyine si umubyeyi. Okay, reka tuganire uretse gatoya nk'umunota umwe gusa. Sibyo. Mwana wanjye ndabizi yuko ntabwo ari urukundo nk'uko ari urukwiriye. Oya reka kurira. Nurira ngiye. Okay. Nabiretse Shani. Sweetheart, please mugarure Shani. God, please. Ariko se nk'ubwo muba mumbwira ibiki koko?
amafaranga yose mba nabishyuye gute munanirwa gukora akazi nta nubwo ari n'umujyi akantu umudugudu gushakamo umuntu mu mudugudu ngo mumenye amakuru y'intambuko y'aho yaciye hose byabananiye ubu kugeza izi saa sindamenya ahantu umwana wanjye aherereye none ngo urimo urambwira ngo nguki nta soni ntabwo mba nabibabwiye amafaranga mba nabahaye se n'ayiki njye ndavuze ngo mu masegonda mu minota nk'iyo guhumbya mbe nabonye igisubizo cy'ibyo nkeneye kuko ntabwo umuntu ashobora kwihisha ahantu hangana gutyo nkeneye umwana wanjye nkamenya n'ahantu uriya mugore yagiye nkamenya n'amakuru y'umwana wanjye murimo muranyumva cyangwa igihe muba mwahereye gusa njyewe iyo ndakaye ndakara nabi nuko ye nuko nakubwiye ngo ni njye nawe ese ushaka iki muri urugo rwacu ushaka iki nabikubwiye naguhaye iminsi none yarangiye ushaka iki hano noneho ugatinyuka ukajya kwa sheri wanjye ukajya kwa sheri wanjye umugore wanjye umuntu tuzabana wowe ndaje nkwereka isura yanjye shaka ko mwarambonye mbanza mukeka ko ndi ikigori babi ushaka iki muri urugo cyangwa ngende nkoranye inama nonda mbwira ikintu ushaka muri urugo mbere na mbere tubigenze gake ushaka iki kwa sheri wanjye kandi ukuntu mbibona wikaraga wikoza ushobora kuba uri mu bantu bafite uruhare rw'ibura rye kandi nimbimenye agakiza nakarambika hasi nkakura bivu kandi wabibona buriya ibindi byose reka nkuge ibindi byose wabikora waza hano ukikoza ibyo ushaka ariko kuri mahoro umugore wanjye njyewe tuzaba twakundanye kuva mu wa gatatu segonderi none wowe uraza ngo urabigurishaho amazu wowe ngo urabagurira amazu iwabo ubu ntabwo ushaka kujya kubagurishamo impyiko bari mbwira none bari ni wowe wabavanyeho babaga ndabizi ninde nakuniga njyewe nakarambika hasi nka kwasi ubyumve ninde wabavanyeho babaga ninde wabavanye